So navuga ko ikintu nyamukuru nge nakomozaho kenshi audience nyarwanda yagiye ivuga ngo the Ben ngo murabona ku nari ngarafite ihangana hagati ya Bruce Melody nawe ngo the Ben iki iyi niga mwarayirenganyaga. So bino bintu the Ben yabwitangaza makuru navuga ko hari ikintu biraza kubaka mu ruganda rwa showbiz. Many times possible igihe kinini gishoboka iyi niga mwagiye muyibeshyera na Bruce Melody mwagiye mumubeshyera na The Ben naho mwagiye mumubeshyera, ariko kino kintu The Ben we yagishyizeho umucyo. Abantu bavugaga ngo The Ben ngahanganye na Bruce Melody hanganye n'abandi bahanzi nyarwanda. The Ben navuga ko yabatuye ibishanga baniga iki cyo mu cyumbe, ariko nanone ntago ndaza gushyigikira uyu mujama The Ben, kuko nanone ikintu navuga ko kibabaje kuri The Ben, uyu muniga nubwo yabwiye ibi byose itangazamakuru kubijyanye no kuntu afata abandi bahanzi, byongeye gukurura emotion cyangwa airlines zikurura itangazamakuru na audience muri rusange, gutuma dutekereza ko The Ben yes no less no pose no more no kanoka abu ushoni giri yatagona yataritsalanura itataye mugona du come touch generator promoter advancer analyzer advisor other thing teacher legichala minemu ni wanyagezi kaizari ino bayitaragarazi ya Afrika, ariko nimbutiri wakora subscribe na kugo dizo right them urakirika no ndetse subscribe ubundi tutubana gatanu kuri gatanu ibintu byacu uje ukora like comment as suggestion ubundi kandi kukazogira loko twa produce new video new notification izaza ita ikurugwaho bidatinze. Icyo twendaga gukomozaho uyu muniga The Ben ari mu bahanzi bakunzwe nyarwanda, yigaramya abakunzi be, yigaramya abantu b'abakunzi bamwita umwami wa muzika nyarwanda. Twagiye twumva mu comment abantu baburana ngo The Ben ngalenze Meddy ngalenze Bruce Melody ngalenze Chris Easy, ariko The Ben yashyizeho umucyo aza kwigarama abantu bamwita umwami w'umuziki nyarwanda. Dore nuko muri East Africa yose, Kenya, Tanzania, The Ben baramuvugaga. The Ben umuntu wa danje akuranye indirimbo n'ibyamamare mu Rise Diamond Platinum omegle yakuranye indirimbo. So muri East Africa abantu byamamare benshi barimo bakunzwe The Ben yakuranye nabo indirimbo. So bino bintu bikaza bikurura audience gufata yino niga bakayita umwami wa muzika nyarwanda. Abandi bakavuga The Ben ni gisimba arajyana nakaza mutwe gacyaye. So The Ben rero yigaramya abakunzi bamwita umwami wa muzika nyarwanda, ahamya ko buri wese akora umuziki akwiye guhabwa ikamba kuko afite imvuneze afite imvune ahura nazo mu byo akora day muzi ku munsi. Ibi navuga ko The Ben yabigarutseho mu kiganiro kohls 01 agitambuka kuri Magic FM, yavuze ko nakamba afite rirenze iyi y'abandi bahanzi. Ahamenya ko buri wese afite uwo ashimisha kandi buri wese afite ikamba ye. So twagiye twumva amakuru menshi trending ngo Bruce Melody ngarenze The Ben, ngo The Ben arenze Bruce Melody, kandi many times angitangazamakuru nagutsa dutinya kubivuga. Bruce Melody we ubwo bamuhaye mikoro mu minsi yarangiye yavuze ko ubwe yiruhiriza The Ben amukubye inshuro kandi n'ahantu bahurira. Bruce Melody arangije aravuga ngo njye iriya niga ngo muzaduhe ikibuga ngo turirimbe n'undaririmbe ngo turebe umuntu uzagira abafana benshi, ariko ubwo The Ben bamuhaye mikoro we ikintu avuze ko buri wese agira ikambaye. Ntago avuze ko ari umuntu wa danje, what we call modest, humble, guca bugufi, kumva ko atari umuntu wa danje, kumva ko atari umuntu kaze. Akaba yavuze ngo so abakunda Bruce Melody mumukunde kuko afite ibintu akora kandi byadanje.
abakunda Chris Easy, you have to keep on. Mukomeze mumukunda, afite ibintu byadanje akora. Abakunda Renesano, yes, hey, always these are right man. Abakunda mukunde kuko hari imbaraga baspendinga muri no ruganda rwa showbiz, ariko n'abankunda nanjye bankundi kuko nanjye hari imbaraga nshora, ariko ntabwo mvuze ngo munyite umwami, never. I'm not a king of music industry, I'm just eribye yavuze. So the Ben yabigarutseho muri kino kiganiro ko 001 gitambuka kuri Magic FM, yavuze ko nakamba afite, ati nekereza ko buri muhanzi wese mu Rwanda akwikamba, abo mu underground, abe Ish Kevin, abe Karigombe, abe NG Rumuri, abe Ndenande, buri muhanzi akwikamba. Turamutse tugize amahirwe yo kubona imvune bahura nazo kugira ngo babe abo ari bo, twabaha amakamba bakwiye. Nawe wazuvuga ngo ndi umwami, cyangwa ngo Chris Easy ni umwami, cyangwa ngo Bruce Melody ni umwami, abaye umwami nkande. So navuga ko yakomeje avuga amagambo menshi uyu mujamari Ben, yavuze amagambo menshi mu kiganiro yajyanye na Magic FM. Yakomeje agira uti nge nta kamba mfite rirenze ijyamandi. Yes, buri muhanzi afite ikamba runaka kugeza ku mwana ugitangira umuziki akaba afite uwo asimisha, from starting to point up to the progress or up to the ending point. So I don't know more much. So yasabye bagenzi be kurangwa n'umuco wo guca bugufi, kumva ko bari hambo. So imubikala abantu bakazi, ubundi yavuze ngo baze bakora ibintu byadanje, abashimwe ngo kugira ngo bo bishime, you know ati twese dukwiye kurangwa n'umuco wo guca bugufi kugira ngo Imana iduhe umugisha. Migada Ben zabica, ati twese dukwiye kurangwa n'umuco wo guca bugufi kugira ngo Imana izaduhe umugisha. Yakani itangazamakuru ryagarutseho ka blessing umugisha. Kurundi ruhande ariko the Ben yasabye abahanzi bagenzi be gukora cyane no gushyira hamwe kugira ngo umuziki w'u Rwanda urushe gutera imbere. Ben now atemo indirimbo bitani Forever, dutegereje end track ari kumwe na Bose kutoka Tanzania, indirimbo izabica bigacika mu rwimbi gisozi igihumbi. Now tuvugana uwo bita Ben na Pamela barukubarizwa Mombasa, Kenya, mu kwezi kwa buki n'umugore we Ubukeza Pamela. So yageneye abakunzi be, rero yageneye abahanzi bagenzi be impanuro. Yagize ati impanuro natanga ni ugukora cyane, kwizera Imana, guharanira kuba inyangamugayo, bikagufasha gutera imbere mu byo ukora umunsi ku umunsi. Reka nkubwire ngo thanks to be with me. Now time menemu ni wanyangezi Kaiser one indeed ku mutima bibi kwachi time gonna catch me. Let's ranula it time. Ciao.